Bakristu bavandimwe, Kristu Yesu akuzwe. Tugeze kuwa kane w'icyumweru cyo gusabira ubumwe bw'abakristu. Amasomo turi buzirikane kuri uyu munsi, irya mbere turarisanga mu gitabo cy'umubwiriza umutwe wa kane, umurongo wa mbere kugeza kuwa gatanu. Nongeye kwitegereza akarengane kari ku isi, mbona amarira y'abakandamizwa batagira ubarengera. Abari kubarengera nibo bari bafite ububasha bwo kubakandamiza. Ndahamya ko abapfuye baguwe neza kurusha abakiri bazima. Nyamara icyiza kuruta ibyo byombi ni umwana utaravuka ngo yibonere amarorerwa bakwisi. Nabonye kandi ko imiruho yose n'ibikorwa abantu bageraho babiterwa n'ishyari bafitiye bagenzi babo. Ibyo nabyo ni ubusa, ni nko kwiruka inyuma y'umuyaga. Umupfapfa aripfumbata bityo akiyicisha inzara. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ivanjiri ni ya Matayo umutwe wa gatanu, umurongo wa mbere kugeza ku wa munani. Yesu abonye ya mbaga y'abantu benshi azamuka umusozi, amaze kwicara abigishwa be baramwegera. Atangira kubigisha agira ati: hahirwa abafite imitima ikeneye Imana, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Hahirwa abashavuye, kuko ari bo bazahozwa. Hahirwa abagwa neza, kuko ari bo bazaragwa isi. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gutunganira Imana, kuko ari bo bazahazwa. Hahirwa abanyambabazi, kuko ari bo bazazigirirwa. Hahirwa abafite imitima iboneye, kuko ari bo bazabona Imana. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, tuzirikana aya masomo. Umuntu ashobora gutekereza ko umwanditsi w'isomo rya mbere yiboneye kandi kenshi amarorerwa nk'aya. Ati: mbona amarira y'abakandamizwa. Kandi nyamara birashoboka ko ari bwo bwa mbere umwanditsi abonye by'ukuri amarira y'abakandamizwa. Akozwe rwose ku mutima n'ububabare bwabo no gutereranywa kwabo. Bakristu bavandimwe, natwe hari byinshi bibi twabonye ndetse na n'ubu turacyabibona. Ikandamizwa ntiryavuyeho, akarengane karacyari kose, kandi bamwe mu bafite ububasha bwo kurenganura abo bose bababaye nibo nyirabayazana ibibazo byabo. Nimucyo dushikame dusenge, dusabira abo bose abakandamizwa, nyagasana barengere, ababohore kandi ahindura imitima y'abagira nabi. Nk'abakristu nituve mu bikorwa byo kurebera gusa, ahubwo tugira ubutwari bwo gutabariza abo bose batagira kirengera. Nibibi bibabaje uku kwitabwaho gushya n'uku kubona ibintu mu buryo bushya. Biratanga icyizere cy'uko bishoboka ko hari igihe ubuhamya buzazana impinduka, bukazagira icyo buhindura. Imana ishobora gukura ibihu mu maso yacu kugira ngo tubone ibintu mu buryo bushya, kandi y'ibyo bihu bihavuye Roho Mutagatifu aratumurikira kandi akaduha kwizera ko dushobora kubyitwaramo mu bundi buryo bushya kandi bwisanzuye. Inkuru ya Matayo ku ngingo nterahirwe itangirana n'igihe Yesu abonye imbaga y'abantu benshi. Muri iyo mbaga y'abantu agomba kuba yarabonyemo abakeneye amahoro, abakene ku mutima, abakeye ku mutima, abagabo n'abagore bashavuye n'abasonze ubutabera. Mu ngingo nterahirwe Yesu ntavuga gusa urugamba abantu barwana, anavuga icyo bazaba abana b'Imana n'abaragwa b'ubwami bwo mu ijuru. Nk'abakristu twahamagariwe kumenya urugamba ruhire rw'abavandimwe bacu muri Kristu. Ngaho rero nitwibaze ibi bibazo kandi tubishakire ibisubizo. Ni gute mwiyemeje gufatanya n'itsinda ry'abemera Kristu rikemura ibibazo by'ikandamizwa hafi y'aho mutuye?
ni gute amatorero yo mu karere kanyu yaburira bamwe kugira ngo agaragaze neza ko yifatanyije n'abakandamizwa. Dusoze n'isengesho. Mana y'ubutabera n'ubuntu, kura ibihu mu maso yacu kugira ngo tubashe kubona igitugu kidukikije. Tubisabye ku bwa Yesu Kristu wabonye imbaga y'abantu benshi maze akabagirira impuhwe. Amen. Yari Padre Providence idukomeze, Padre mukuru wa Paruwasi ya Kanaba. Mugire umunsi mwiza.